icyo kibazo wari ufite imbere yawe ejo nk'iki gihe kizaba cyavuye imbere yawe, urwo rugamba rwari ruri imbere yawe ejo nk'iki gihe uzaba warusohotsemo, icyo kibazo cyari kikugoye ejo nk'iki gihe uzaba wagisohotsemo. Ndabona Imana irimo igukura umwambaro mubi, ndabona Imana irimo ikuruhura, ndabona Imana igukura umwambaro w'ubushwambagara, ndabona Imana ikuruhura, ndabona Imana ikwishuriza amadeni bari bakurimo rgaye arimo arishyurwa. Nawe wari ufite ideni ryari rikuremereye, Uwiteka arimo arakwishuriza, Uwiteka arimo arakwishurira. Akira, dore rwa rubanza rwari ruri imbere yawe, we warenganaga Uwiteka arakurenganuye. Rakatakazada baba. Hari umuntu dukurikiye yari yashyize umurwayi we kuri bomboni, yarababaye cyane, akira imbaraga, fire, arakize, ayivuyeho, fire. Ndagushimira mwami Yesu Kristo. Ratiserte kosiriya sore manso matitendo sibai. Ndabona amaso yawe atangiye kubona ibintu bishya. Hari ibyo Imana yakubwiye wibaza ngo bizanyura, wibaza ngo bizaturuka, wibaza ngo bizaca. Rita kosite nisi uninanda silibiniya. Amaboko yawe ndabona Imana yakoraho. Simanzo le mansire. Amahoro ya Kristo nabane nawe mwene data, wewe ufata n'umwanya ugafungura iyi video ndetse n'undi wese uzayikurikira. Amahoro ya Kristo nabane nawe. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Ndagushimiye iki gitondo cy'uyu munsi, cyangwa se bijyanye n'igihe uri buze kuza kwifungurira. Imana iguha umugisha. Mwifurije ubugingo buhoraho, mwifurije ko tuzabana mu rurembo Siyoni. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Aho niho haruta ahandi, niwo munezero uruta indi minezero yose waba warigeze ugira hano muri iyi si. Imana iguha umugisha. Reka dusenge Imana kugira ngo dutangire twinjire mu ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye iki gitondo cy'uyu munsi twemereye kuza imbere y'iyi kamera. Uwiteka Mana, twemerere kugira ngo iri jambo tugiye kuvuga riraturuta ryabayeho twebwe tutarabaho kuko ryahozeho. Twemerere umuntu wese ugiye kuryumva rihindura ubuzima bwe, imibereho ihinduke mu izina rya Yesu, amen. Mwuzana ijambo rivuga ngo ubuzima bwawe bukeneye umuhanuzi. Ubuzima bwawe bukeneye guhura n'umuhanuzi, amen. Abantu bose bahuye n'abahanuzi ubuzima bwarahindutse. Ese ashimwe. Abantu bose bahuye n'abahanuzi b'ukuri bari mu mwuka w'Imana, ubuzima bwabo bwarahindutse. Biyoberanye, bicitse, byayoberanye. Ibihugu bimwe na bimwe byabuze icyo gukora, habonetse umuhanuzi. Imana yatanze umugisha. Reka dusome Abami ba kabiri ibice 7 umurongo wa mbere. Haravuze ngo Elisa aravuga ati, nimwumva ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka avuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu y'ingezi izagurwa shekeli imwe, kandi indenge ebyiri za sayiri nazo zizagurwa shekeli imwe. Ariko umutware umwami yegamiraga asubiza uwo muntu w'Imana ati, mbese nawe Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho? Aramusubiza ati, uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzabiryaho. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Mwuzana ijambo rivuga ngo ubuzima bwawe buhure n'umuhanuzi. Ukeneye ijambo ry'ubuhanuzi kino gitondo cy'uyu munsi. Iri jambo wari urikeneye, reka manurira ubuzima bwawe. Haleluya. Reba aya masaha urebe iyi video, ejo nk'iki gihe hari ikintu kizaba cyamaze kuba mu buzima bwawe. Ejo nk'iki gihe igitabo cya kabiri cy'Ingoma ibice 20 uze kuza gusoma igice cya 20 umurongo wa 20. Haravuga ngo mwizere Imana yanyu mubone kurama, mwizere n'abahanuzi bawe mubone kugubwa neza. Iyo wizeye Imana hari ukurama kukuzaho, kwizera umuhanuzi ukagubwa neza. Iki ni igihe Samariya yari iri mu bihe bikomeye. Bibiri iravuga mu gice cya 6 ngo hari abagore bari batangiye kurya abana babo. Icyo gihe hari ayoboye umwami witwaga Ben-Hadadi. Ngo umugore ry'umwana yicarana na mugenzi we aravuga ati, reka turye umwana wawe dore inzara imeze nabi, none nitumara kumurya ejo nanjye tuzarya uwanjye. Bafata umwana baramurya. Ngaho mbwira ababyeyi mwabyaye murabizi ukuntu umwana aryoha, murabizi kureba ukuntu umwana. Pastor Sengimana imumugisha yakunda kuvuga ngo hari igihe umwana ahindura ibitekerezo byakaguhindura ikindi kintu, kureba ukuntu umwana bakora ibintu mukoresha amadede nawe ubwaho ugasanga yaguhinduye ukundi kuntu. Ariko noneho
reba kugira ngo ufate uwo mwana uzi n'ukuntu umwana akundwa umufate umurye bagera ku rwego barya umwana inzara yari imeze nabi ngo bariye umwana ayiwe ngo burake ngo mugenzi wajya kureba uwo mugore aramubwira ati nyemerera nanjye turya umwana wawe kuko inzara imeze nabi kandi niyo masezerano ngo warangije uwo aramuhisha ngo amaze kumuhisha ngo aragenda ajya kumurega imbere y'umwami umwami akibibona abura ukuntu yatanga itegeko rivuga ngo nibarya abana urumva umwami nawe yari yabuze icyo gukora ngo arangije ngo aravuga ngo niko mugore Imana yo mu ijuru itakurengeye jewe nakumarira iki ari ikindi ubona nagukorera ngo nuko arangije ngo uwo mwanya aravuga ngo nimumamagarire umuhanuzi ngo bahamagara umuhanuzi ufite imigabane 2 witwa Elisha barahageza ariko Mana we ukeneye umuhanuzi ufite imigabane 2 nukuri kwihoraho ukeneye umuhanuzi ijambo ry'Imana nukuri kandi rizahora ryera ngo bahamagara umuhanuzi witwa Elisha ngo arahagera ngo akimara kuhagera baramubwira ati Elisha niki wavuga urakora iki kandi nawe ari mu kaga yavugaga ko natabona igisubizo ari bupfe niko bari bamubwiye ngo araza Elisha kiyagera ngo araza arahagarara arababwira ngo nimwumve ijambo ry'Uwiteka aho ni mu gice cya 7 aravuga ngo ejo nk'iki gihe ejo nkaryari vuga ngo ejo nk'iki gihe ejo nk'iki gihe ejo ntabwo yari arimo avuga ibintu by'ibintu bizaza ntabwo bwari ubuhanuzi bumwe bwabaye Yesaya bahanuraga agashira imyaka 700 bitarasohora ejo nk'iki gihe aravuga ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'Isamariya indengo y'ifu y'ingezi zagurwa shekeli ngaho indenge 2 za sayiri nazo zizagurwa shekeli ngo ariko umutwaro umwami yegamiraga abirebye aravuga ati ntabwo bishoboka ubu se twebwe tumaze iminsi mu manama dushaka ikibazo dushaka umuti w'iki kibazo cy'iyi nzara niba abantu bageze ku rwego barya abana babo twega tukaba twayamanitse uyu muhanuzi nagaje kubeshya uyu muhanuzi ibyo avuga abikuye ariko lile paselo remanda salas pere ndagukunda Yesu Elisha yaravuganye n'Imana menisiri dry arahagarara aravuga tumva ejo nk'iki gihe ku irembo ry'Isamariya indengo y'igezi izagurwa shekeli imwe ngira ngo muri iyi minsi amavuta arahenze essence irahenze za mazutu birimo birazamuka benshi murabizi nk'umuntu waza akakubwira ngo ejo nk'iki gihe ngo essence izabigurwa ifaranga rimwe igiceri kimwe ifaranga rimwe cyakubera ikibazo wahita uvuga ati si ibi bintu birashoboka ubu sirabihananutse kano kanya ni ibintu bitumvikana ni ibintu bitumvikana ariko umuhanuzi we yarabihanuye urumva baravuga ese ubu turaba duhinze tunejeje imibare y'Imana itandukanye n'iy'abantu wowe nujya mu mibare yawe ntabwo biri bukundi ariko nujya mu mibare y'Imana haleluya kareka Imana imibare yayo igakora umuhanuzi yaguhanurira wowe ukizera gusa uraje urebe ibintu bigiye kukubaho wowe wijya muri iyo mibare ejo nk'iki gihe aramuhanurira aravuga ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'Isamariya indengo y'igezi zizagurwa shekeli imwe ngaho indenge 2 za sayiri nazo zizagurwa shekeli imwe ngo ariko umutwaro umwami yegamiraga aravuga ati reka ibi bintu se byashoboka bite nawe Uwiteka akingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo ngibyo byabaho Elisha aramubwira ngo ibyo ngibyo uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzabiryaho ejo nuzabiryaho arabireba aravuga tumva Bibiri iravuga ngo hari ababembe 4 iyo ababembe babembaga babajyanaga mu murwari waravumbwe witwaga Yeriko niho bari barajugunywe ngo mwanya ababembe baravuga ati ariko se ubundi no gupfa n'ubundi twarapfuye mureke dukeze ingabo z'Abasiriya tugende dutere mu rwasiriya kubera iki iyo umuhanuzi ahanuye umwuka wera ahita atangira gukora akazi yo kwihutisha ibyo avuze kugira ngo bibashe kugera kuri nyirabyo amen umwuka wera kano kanya ucyumva rino jambo ry'ubuhanuzi ku kibazo cyari kiri imbere yawe umwuka wera atangira gukorera akazi umwuka wera atangira akora umurimo mu buzima bwawe umwuka wera atangira akora akazi umwuka wera ajya kureba umuntu ufite ibyawe birekure umwuka wera afata fiance wari wagucitsa agaruke ratakazara basele mama ejo nk'iki gihe uzaba wakira ijambo rihumuriza umutima wawe ejo nk'iki gihe umuntu wakwambuye azabe yakwishyuye ejo nk'iki gihe
abatwaye ibyawe bazabe babigaruye. Umva, Imana igiye kunyura ahantu hatanyurwa kugira ngo wakire igisubizo ejo nk'iki gihe. Ayiwe Mana we, hamwe abantu bafunze, hamwe abantu bavuga ngo hariya nibihaca, hamwe abantu bavuga ngo ririya nibyemera, aho ni Imana igiye kunyura. Inzira zikinze wazihinduye irembo, anegurira ameza mu maso y'abanzi banjye, anegurira ameza mu maso y'abanzi banjye. Ejo nk'iki gihe tope korosimeri, Imana izaba yamaze gutegura ameza mu maso y'abanzi bawe. Episiti kusirivya isontra someni fronkanti atianosia. Ejo nk'iki gihe Imana izaba yateguye ameza mu maso y'abanzi bawe. Ejo vuga ngo ejo nk'iki gihe. Twigeze dusengana n'umudamu umwe, turasenga yarafite umwuka wajyaga umunyaga iwabo, bakazamuka bakongera bagananuka, bakazamuka bakongera bagananuka. Igihe kimwe namubwira ngo hari umuhanuzi, icyo gihe yaje kuri eglise, inzu ya etaje bari bayiteje cyamunara. Imana ni igitangaza. Bari bageze kuri finali, cyagiye yitwa iya gatanu. Imana irambwira ngo iyo nzu ye azayibamo kandi azayituramo iteka ryose, ngo azayihindura bishatse. Ubwo geshyiraho ndamubwira ngo madamu, ntabwo inzu yawe izatezwa cyamunara. Kuri cyamunara ya gatanu inzu barayiteza, barayitwara. Amaze kwitwara aragaruka aravuga ati none se ko bavuze ko itazatezwa none bakaba bayitwaye? Ndavuga ariko nabivuze mvugishijwe n'Imana. Mpita nibuka ko mu bami ba kabiri Elisha yahanuye ko umwana avutse, abami ba kabiri ibice byaho ni 7:8, umwana arapfa. Amaze gupfa uyu mugore ntabwo yamushyinguye, niyo mpamvu ngunda kubabwira ngo buretse ko bihamba, yasubiye kurebera Elisha Karumeli, aramubwira ngo uyu mwana niwe wamuhanuye ndamukugaruriye, dore yapfuye, wa mwana wamaye, wa mwana wahamagaye, wa mwana wamaye nabyara yapfuye, none ngwino. Elisha yohereza Gihazi agiye inumbira musuzugura, ariko Elisha hageze araba, hari igitangaza kimenya umuhanuzi Elisha. Amen. Elisha hageze ngo aragenda yikingirana n'umwana n'intumbi, ngo umunwa ku munwa, amazuru ku mazuru, ngo nuko umwana yitsamura karindwi ngamusubiza nyina, ngamenya neza ko ari umuntu w'Imana. Umudamu ndamubwira ni madamu, bamaze kwitwara ni araza, twe turi masengesho y'iminsi 40, yari maze ibyumweru 3 barayiteje cyamunara. Araza numva umwuka wera arambwiye ngo zuru uriya mwana ali pasi retranse. Ndabwira nimereze iyo foto, twe turi mu iteraniro, ifoto ndayifata, ndavuga ni bayigurishije angahe. Arambwira ngo yarifite agaciro ka miliyoni 150, nari nyubaka ritari yarangira etaje, none bayigurishije miliyoni 35. Ndavuga nimereze kuba Imana yaramamagaye ikama impano yo kwizera no guhanura no gutegeka. Ngiye gukoresha impano y'itegeko, kubihanura narabihanuriye, ubu noneho ngiye gukoresha itegeko bigaruke. Inzu narayifashe, ubwo n'ubuhamya sengera ku rusengero iwacu, ndayifata avuga ngo mu butware mabwa na Yesu, wanzuwe ndaguhamagaye garuka. Ndabona madamu andika usabe kurenganurwa niyo nzira Imana iciyemo. Yaranditse arandika asaba kurenganurwa. Barebye agaciro k'inzu, barebye amafaranga inzu yagurishijwe, barebye n'amafaranga yagurishijwe n'agaciro ifite, baravuga ngo yagurishijwe binyuranyije n'amategeko. Inzu barayifashe barayimusubiza, baramubwira ngo madamu, ntabwo inzu uvuye mu cyamunara, ariko genda izagurishwa amafaranga akwiye. Inzu barayisubiranye. Ndabyibuka igihe kimwe ngiye kumamagara ndi mu Bubiligi, arambwira ati pastor, ubu tuvugana yanzu yasubiye ku cyamunara. Ndavuga ni we rindira, ndagaruka ninza uzahite wongera ungarurire ya foto. Twarasenze, umwuka wera arambwira ngo birarangiye, nyihanaguye mu cyamunara. Uwo mumama yicaye mu nzu ye, nta kibazo nambifite, amerewe neza, byararangiye. Ibijyanye n'amadeni byararangiye. Ese byagenze biti? Haleluya. Nuko yishura imbaraga za gihanuzi. Iyaza guterera iyo tindabiretse nibigende nakundi Imana izamba ibindi. Hari ibintu rekura atari byo kurekorwa, hari ibintu reka atari byo kureka. Uriya mushune mu kazi, iyo uriya mwana aza kuza gupfa akamwiyora akavuga ati yapfuye,
ati nagende nakundi nyine ati Imana izama abandi tawe yavuye yazava n'ibindi. Nakomeze kurwana itsinzi yose iva mu ntambara ngo ajye kureba Elisha ngo yongera agaruka hanurire uriya mwana yongera ategeka kuri uriya mwana yongera abeho. Uriya mwana umva byari kuba birangiye yari kwihanagura ariko yamanika akavuga ati nakundi, ariko aravuze ngo oya ntago ndanyurwa, haracyari ibyiringiro ko uyu mwana yakongera akabaho. Ore paseno hanurira ibyawe hanurira wizere birongera bibeho. Yarahagurutse, Mana ndagushimiye, yarahagurutse uriya Mushunemu aragenda ahamagara Elisha. Elisha arongera aramuzura, umwana arongera aramusubirana. Ntabwo wese atanga amatangazo ngo umwana yapfuye, yarabicecetse aravuga ngo oya ibi nzabivuga ari uko umuhanuzi yananiwe, ariko icyo niba nta jambo rya nyuma umuhanuzi aravuga ndongera ndakomeza gutitiriza. Nigeze atanga amatangazo ngo umwana yapfuye, ntiyaribwiye n'umugabo. Yesu ajya kureba akanwa kabihanuye, ka kanwa kabihanuye karaje karategeka, umwana arongera arazoka amusubiza nyina. Usoma Abami ba kabiri ibice 8 ibice 4 mwere ku murongo 8 uzamuka icyo gice uraza kumva amakuru. Rero ari ikintu ushaka kukubwira mwene data, urasabwa kwizera Imana ukizera n'abahanuzi. Uyu mumama washimye Imana ejo bundi mwaramubonye kuri church. Ku bantu mujye mukurikira amateraniro y'iwacu kuwa kane live, mujye mubireba guhera saa 5. Twavuganye ari muri Amerika, ambwira ati pastor abaganga barimo barambwira ngo reka bacomora amamashini ndimo ndarushya ngo mama arimo ararushya iminsi ngo byarangiye yapfuye. Hayewa ndabwira ngo yari ari muri koma yaramazemo igihe kinini. Ndabwira mama mereze ifoto ye ndayisengera, maze gusenga numva umwuka wera arambwiye ngo nduwiteka uyu mubyeyi ndamugaruye. Bashyiraho n'iteyerwa ngo nubwo yakira azajya ngo azajya ahumeka akoresheje mashini. Ndavuga ntabwo bishoboka. Umwami Yesu nkorera aramugarurira umwuka, iri bumukize iri bumukure muri koma, ibasha kumuha n'umwuka uhumeka kuko niyo utanga. Twarasenze, mwarabyiboneye kuwa kane, twarasenze tumaze gusenga Imana imugarurira ubuzima. Uba ari muri Amerika arigenza, ni umuntu muzima ameze neza amerewe neza. Kubera iki? Ni ijambo rya gihanuzi, umwuka wa gihanuzi. Ijambo ry'ubuhanuzi rikorera abantu bameze gutya. Icya mbere ni umuntu uryizera, uwizera ko ubuhanuzi bubaho. Icya kabiri akizera ko n'abahanuzi b'Imana babaho. Kwizera ko ubuhanuzi bubaho, ukizera ko n'Imana ibuvuga iriho, ukizera ko ifite n'abahanuzi bayo. Nutizera ko nta buhanuzi bubaho ntabwo buzagukorera, kuko amavuta utizera nagukorera kandi ijambo utizera niri gukorera. Amen. Nutizera ko abahanuzi babaho ntabwo umwuka wa gihanuzi uzigera ugukorera. Imana ishimwe. Haleluya. Niwizera rero ko bibaho bibasha kugukorera. Uyu mugabo ntabwo yigeze yizera ko ijambo ry'ubuhanuzi ribaho. Yaravuze ngo nawe Uwiteka se yakingura amadirishya yo mu ijuru, bene ibyo byabaho. Ubwo bwabyo yapenze ubuhanuzi. Ababembe bane rero besirito batera intambwe baragenda bageze muri Siriya. Siriya irahunga, umurwa wose barawusiga. Ngo nuko ababembe baragenda barabanza bararya, ngo bamaze kurya ngo baranywa, baravuga ngo mva reka twibuke nabo twasize inyuma kugira ngo ijambo ry'umuhanuzi risohore. Nibwo bagiye barapakira baraza Samariya kuri ya saa Elisha yahanuye. Indengo y'ifi y'ingeziya n'imigurwa shekeri imwe, indenge ebyiri za seri nazo zigurwa shekeri imwe. Ngo nuko umutwaro umwami yegamiraga, ngo arangije abonye bisohoye, ngo abirebesha amaso, ngo atangiye gushaka kubigabanya abantu. Arabigabanya yabihanuye, arabigabanya yarabipinze. None arimo aragira iti yibagiwe ijambo umuhanuzi yavuze, yabyibagiwe. Arimo arazagabanya iki? Ngo aratangiye kubigabanya ate igihugu kirarumbutse, Siriya turayinyaze, ibintu biraje. Ariko wibuke ko ari umuhanuzi wabihanuye, yibagirwa rya jambo umuhanuzi yahanuye. Burya kiribona iyo atayirukanka akajya imbere ya Elisha akavuga ngo mbabarira. Ahubwo yakomeje kuzamuka muri cya cyubahiro cye. Umva Elisha ikintu yahise akora, kubera ari yamaze kubivuga. Ngo abantu buri nyike barimo bazamuka, ngo baramukandagira. Ubundi umuntu nk'uwakandagirwa ati ngo bamwuririraho apfa birebesheje amaso ariko atabiriye. Baramukandagiye arapfa. Yishwe n'iki? Yishwe n'ijambo umuhanuzi yavuze. Igitumye barya n'iki? Ni ijambo umuhanuzi w'Imana yavuze. Abahanuzi nk'aba Eliya baragaza avuga ngo jewe Eliya ratakose bra witishubi. Ntabwo ari Imana yarivuganye nawe, ariko yari yarasizwe, yari umuhanuzi. Bibiliya avuga ngo niwizera umuhanuzi uzahabwa ingororano z'ubuhanuzi. Niwizera
ko umuhanuzi ari umuhanuzi uzahabwa ingororano z'ubuhanuzi, n'umuhanuzi agacuma k'amazi uzahabwa ingororano z'ubuhanuzi. Arahagarara Eliya aravuga ngo jyewe Eliya, aravuga ngo imvura ntizongera kugwa kugeza igihe nzabitegekera. Akivuga iryo jambo imvura yahise yibwiriza ko kanya ihita ihagarara, yongeye kugwa Eliya yongeye kuyitegeka. Yakobo 5:17. Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, imvura irahagarara. Ibyo yabikoze mu Bami ba mbere ibice 17. Muze gusoma Bibiliya. Imana ishimwe. Mwene data ndagira ngo manurire ubuzima bwawe. Ejo n'iki gihe urwo rugamba rwa ruri imbere yawe ruzaba rwarangiye. Zaburi ya 86:17. Nyereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanzi banjye bakirebe bamware, bamenye kuri Uwiteka unabaye ukaba umaze umubabaro. Rapashakarazada brakata dotere de contre de sandara baba. Icyo kibazo wari ufite imbere yawe ejo nk'iki gihe kizaba cyavuye imbere yawe. Urwo rugamba rwa ruri imbere yawe ejo nk'iki gihe uzaba warusohotsemo. Icyo kibazo cyari kikugoye ejo nk'iki gihe uzaba wagisohotsemo. Ndabona Imana irimo igukura umwambaro mubi, ndabona Imana irimo ikuruhura, ndabona Imana igukura umwambaro w'ubushwambagara, ndabona Imana ikuruhura, ndabona Imana ikwishuriza amadeni bari bakurimo rgaye arimo arishyurwa. Ne wari ufite ideni ryari rikuremereye, Uwiteka arimo arakwishuriza, Uwiteka arimo arakwishurira. Akira, dore rwa rubanza rwari ruri imbere yawe, we warenganaga Uwiteka arakurenganuye. Rakatakazada baba. Hari umuntu dukurikiye yari yashyize umurwayi we kuri bomboni, yarababaye cyane, akira imbaraga, fire, arakize, ayivuyeho, fire. Ndagushimiye Mwami Yesu Kristo. Ratiserte kosiria sorimanso matitendo sibaye. Ndabona amaso yawe atangiye kubona ibintu bishya. Hari ibyo Imana yakubwiye wibaza ngo bizanyura, wibaza ngo bizaturuka, wibaza ngo bizaca. Rita kosite nisi uninanda silibiniya. Amaboko yawe ndabona Imana yakoraho. Simanzo le mansire. Mwami ndagushimiye. Ndabona abantu barimo bazamuka mu yindi ne, ndabona abantu barimo bazamuka mu rundi rwego, ndabona abantu binjira mu yindi si, ndabona abantu bavaho batawe. Fire ari biya bishya bibaye ku buzima bwabo. Fire ari imbaraga zibavuyeho. Fire ari ikirere babambaye. Fire bije mu kindi cyubahiro. Ari kasiya. Ndagushimiye Yesu, ukoze ibintu bikomeye bitazigira byibagirana mu minsi yo kubaho kw'aba bantu. Urakoze kubikoreye kwiyubahisha, ni mu izina rya Yesu, amen. Ejo nk'iki gihe ubyandike muri agenda, uzabona ibimenyetso by'ibyo Imana ivuganye nawe. Shalom.